match igera ku musozo so muri yo match nyira ngo abantu barabyubuka nibwo nanose ndababwira nti mbonye umukinyi bita Dawuda Neymar ikomeye ndabyubuka ko nabivuze ndi kogeza match areka mbivuge ko sindi bwongere no kuza kubigarukaho ndaza kubigarukaho bigeze muri mu mikino nyuma ibindi byagiye bivuga kuri aba bahungu 1 niba hari nimero 6 wa mbere uzaba uri kuri ubutaka bw'u Rwanda kireka niba hari undi warokiriswe nyuma tutari hano mama Klebe yandikanye izuguraza kunyunganira na Kazungu na Hitimana nimero 6 wa mbere uzaba uri ku butaka bw'u Rwanda ni Dawuda Seydou Seyfi umuhungu wa APR afite ubushobozi bwo gukina 6 afite n'ubushobozi bwo gukina box box abafana ba APR amwe ari mufite akantu k'ingingimira akantu ko kwikanga ngo urabona ngo ese ngo ntibyaba ari nka bya bindi n'ibindi bitandukanye oya Dawuda uko mwamubonye ku maikara ni kwameze ibaze ko Dawuda yakinye biriya bintu mwabonye ndavuga abafana bari kunyumva ba APR ibaze ko Dawuda yakinye biriya bintu mwabonye adafite fitness ihagije donc adafite fitness ihagije mpamvu mbivuga ni iyi Dawuda yageze mu Rwanda amaze gusinya asubira muri ekipe ya Samaritex cyane ko APR aguze kontra asubirayo aragaruka yageze mu Rwanda ku wa 6 nimugoroba ku cyumweru gishyoronge akora korosi abantu be babyibuka ntabwo yakoze kuri baro nta baro yigeze akora ku wa mbere tugeze Dar es Salaam nayo babwiye ko APR nta myitozo yakoze ibaze ko Dawuda yagiye mu kibuga nta myitozo n'umwe arakora kanyizo na ekipe biriya mwabonye kinyi muri match ya mbere nta nari mwigeza akora n'imyitozo n'abagenzi b'ingwa kine baro bisanzwe nubwo ngo nibwa nibya bintu byo kwideburiya bimeze nka pre-season umuntu ubona umutoza agenda agaruka so Dawuda agaragaza ibintu bidasanzwe Lam tagezemo yakiri iminota nk'ine cyangwa itatu ariko baratanze ziga donc giziga yarazicaga cyane nizifu azaga kwishyira ntibikunga bikanga kandi bigarutse mu kiganiro ndabyibuka yego ndetse n'umuntu bita myugariro ari Swane we yisaje muri defense n'ubundi ngira ngo murabyibuka ko hari n'igitego yari yitsinze sinzi ba mugibuka bara yakubise yamukubise gukira agende kubita ipoto hasi yakubise ipoto cyane burya ni ari Swane wayi yikubise hanyuma basubira kuri hotel basubiye kuri hotel gato cyane kuri ako kantu karokiritema ndaza no kukarugarukaho imbere nibyo navugaga nkavuga ni hari abantu nabonye bibaza ngo kuki ngo umwanya wa itongo utigeze ushyirwamo umuntu ntabwo ubu muri APR harimo umuntu umwe uvuga ngo niwe ubigena cyangwa ubideseda APR ifite ubuyobozi yaba Van der Richari ni umunyamupira z'umupira yaba team manager z'umupira kongeraho ukuri iyo departement recrutement Kadafi azo umupira ku rwego ruremereye mbibutse ni nabwo nabimenyeje ubundi niwe muntu wazaniye APR ba APR abo bita APR abo bita Banjori Bokungu Njori Bokungu ramwibuka za muri APR atsinda ibitego yaya rumanga ni Kadafi ziri amhanga kugira ngo zize muri APR Kabange na Mbuye Kadafi banyuze muri donc Kadafi ni wari inkinze kugira ngo baze donc ni umwe mu bantu baze umupira azo umupira nyine ku rwego ruhanitse niyo mpamvu signing za APR ntari zifite ikibazo kubera iyi mpamvu nta mukinnyi n'umwe APR iguze yigeze igura APR itigeze ijya kureba kuri tele twari tumenyera ikintu bita highlight na CV no kumva ko umuntu afite CV ya kinyana bakabikoherereza hanyuma yo kubikoherereza wogahita ubiha umugisha bitewe na CV umuntu afite niba ari muri Ghana APR yohereje abantu bajya kwicara muri Ghana bareba match ya Samaritex bari ya match ya Santi Kotoko Senegal the same Mauritania the same n'ahandi yatandukanye bivuze ngo ni departement irimo abantu barenze 5-6 bicaye bakajonjora bakavuga bati uyu muntu turamufata turabona ari ku rwego n'uyu azaduha ibi n'ibi niyo mpamvu rero nyuma y'iyo match nibwo navivuye mbwira abantu ndabwira ni APR yaguze imari nanavuze umuntu bita Dawuda ni nawe na postinze ndanamuvuga kabisa ndavuga nti mbonye imari bukeye tugeze kuri hoteli nibwo ubuyobozi bwa APR burangajwe imbere na ntazinda begereye abantu ba Sekafa barabwira bati no niba ari ukujya gukora imyitozo camaze hari ahantu twabonye ntibishoboka mudushakira ahantu dukorera hashoboka bitabaye ibyo ntituri buze kubyumvikana namwe icyabaye nuko APR baje kuyemerera uburyo bazagikorera none ku kibuga cya KMC cyo kiri hafi kuva kuri hoteli kujyaho kiri ni iminota nka 30 muri bisi ntabwo ari kure ni hafi rwose ariko nanone APR bakayirimita mu gihe igomba gukora kubera iki cyakoreraga hama ekipe bakurikira cyakoreraga ekipe ya APR 1 urumva kigakorera ekipe ya Al Wahdi yo muri Sudani
kigakorera ikipe ya Al Hilal Omdurmani ya Ibenge kubera ko buriya ni kambitse muri Tanzania ni hiyo yibera kigakoreraga amakipe atatu kongera ikipe yo muri suire muri yo muri Somalia bita dede dekedaha na makipa nebivuze ngo baguhaga igenare ngo cyo kuba wakoze baguhaga isahimwe ugakora ukabuvuyemo muyani magambo isahimwe niyo yatumaga rimwe na rimwe uyu mutoza wa Pierre agenda atanga imbuto bice bice ku bakinnyi bashya kubera ko nibaga afite igihagije eh Pierre abukeje gukorera tugezeyo ni nabwo umusore bitali ni Lamte Ray Raymond uriya muhungu murasta w'umuhanga cyane nibwo bamukandagiye kwino bamukandagiye kwino nyuma ko mukandagira kwino ibyo gukina match byasaga nk'ibise bitangira kugorana one nta fitness itahagije kimwe na ba Dauda bose kubera ko bari nta myitozo bari bafite ihagije kongeraho na Mamadusia icyakabiri imyitozo umutoza arahabwa umwanya mutoyo umwanya muto rero yagombaga kwibanda kuri babakipe babakinyi 11 biwe batsinze mace none habanda kagenda bentegera muri groupe buhoro buhoro umwe umwe agenda mu iminota mike mike ni nabwo buryo agiye akoreshamo songera ngo murabyuka ko mace APR ya kabiri nihuse bakenye ikipe ya El Mereki Bentri yo muri Sudani ni ikipe yatwaye championat yo mu gihugu cya Sudani y'amajyepfo hanyuma nabwo match aho bita chamaze ku kibuga cyazamo nabwo ndumva yarabaye match ya kabiri yabaye match ya kabiri ya saa 3 zi ya saa moya zi saa moya yabaga saa moya yego yabaga ari match ya kabiri APR irakina ariko ikina ni ikipe donc ikipe itazi gukina ntizi gukina ariko ikabizi gukora block ikabizi guhagarara ikipe ya El Mereki ngira ngo urabyibuka ko byanagoranye kugira ngo Mamadou atsinde igitego byagoranye cyane nuvuga ngo yaragiye rekere APR umupira irabubaha irababwira ngo mwe mujye muza mukine hanyuma twebwe turakora block byari bigoye n'ikimenyimenye kugira ngo abantu babyumve cyane match ya mbere ikipe ya El Mereki niba abantu babyibuka yanganyijemo na match ya mbere yanganyije n'ikipe ya Sevilla ni vira banganyije match ya mbere ya Vira kandi Vira ni champion wa Uganda so ni kipe zi gukora block rero hanyuma icyaje kuba nuko APR baje kugera guhindura umutoza barataka bakoresha uburyo butandukanye kubwa mahirwe kurodaza gukora na combinaison na Gilbert ahindura umupira mwiza ubita amadusi wa Roger Simbu ya Victor Mbamacu kuhemeka atsinda igitego APR itibona amanota 6 hasigara kano ko kwibaza ngo ese none wapere ko match ya nyuma muri ritsinda bitarasobanuka irasabwa inota rimwe Vira niya ihagarika cyane ko Vira niyo yashakaga amanota singida nari gifite amahirwe kanyizo bwakiye ikina iza gukora amakosa nabwira atakaza match ya Vira bwakiye ikina so rero icyaje kuba nuko APR none match ya nyuma nihuse cyane baje kuyikinira kuri ku kibuga cya KMC ni match yabaye ya mbere isaa 7 gato cyane muri match ya kabiri nabo gabakinnye biyambajwe ni Dauda waje kujya mu kibuga ndetse na Aris One habwo Lamte ndumva ataragiye no muri Lamte none yagiye no muri 20 kuko yagiye muri tribune cyagiye numva nabi babwiye nibwo nabwiye nti afite akabazo kwino katumye umutoza atamuha confiance icyo gihe ariko umutoza yari yatangiye ku kohereza picu muri tribune ngirango urabyibuka na Pamu n'abandi bakinyi batandukanye so cyaje kuba rero nuko APR match ya nyuma yaje gukina n'ikipe ya Vira ngirango match mwarayibonye singo mwakubisubiramo APR za kudrawinga match isa nk'iyabarurimereye yabagoye cyane gusaza gukura mu ruwanga ngirango murabyibuka ko ari nabwo Dauda yaje gukonfirma cyane none kuko cyagiye kimeta kabiri hanyuma aho gato bimwe mu bintu abantu batamenye imyitozo n'ubundi yakomezaga kubera ku kibuga cya KMC ariko umutoza agenda ari uburyo yagaruramo umuntu bita Lamte umuntu bita Dauda agenda asa nk'umu mwanya match ya nyuma ngira ngo yaje kumuha iminota myinshi cyane biza kugenda bikunda ariko abakinnyi bagenda bakura munsi kundi habamo improvement ubona baruboneka bakina neza ba Gilbert Kagege wabonaga bagenda bakina neza Crema we n'impeccable nyirango mara yabonye ko yabanye n'umukinnyi urushanwa ba Yunus bakina neza cyane ba Barafinda bakinaga neza n'abandi bakinnyi batandukanye ubona ko mu myitozo babaga bafitemo akantu ko kwikanga niyo mwaganiraga yaba muri restaurant n'ahandi barakubwiraga batari ko harimo akazi gakomeye bataba abanyamahanga twabonye ari beza ku buryo bakubwira bati kuri nge naganiye na Picu imbona nkubona inshuro zirenga ebyiri eshatu Picu arambwira ati uyu muntu ukina kuri gatandatu ni Grand Jury watari anayuwa kuceza zigucheza gukina pe Dauda
umuntu abantu bari batara bakonvengera ujana kujana n'umuntu bitaramfite kobera ko aratarabona umwanya kubga mahire rero ni huse cyane Lamte yaje kuza kubona umwanya muri match za knockout murabyibuka neza ko match za knockout APR muri kimwe cya kabe yagombaga guhura ni kipe ya Al Hilal Omdurmani itozwa na Florent Kwangayibank niyo kipe yonyine yazamutse ifite amanota 9 ku 9 numuba w'ibitego byinshi mbibutse niyo kipe yatsinze Red ibitego 5 ingiye atwa igikombe cya CAF umwe ngo yazamutse ifite ibitego 9 muyani magambo yego muyani magambo APR yazamutse mbere ku kina demi-finale yarinjije ibitego 3 yarinjirwe kimwe muyani magambo ubusatirize bwa ekipe ya Ibenge bwari hejuru mo y'ubusatirize bwa ekipe ya APR ariko kwese twarabonaga ko Poifolo y'umutozo wa APR n'umutaktisi azi gusoma umukino biragoye ko wapfa kumwinjiza kubera ko yari yarafashe defense ye batangiye kumva ibintu byiwe n'umutozo umeze gutekereza n'umutoza ukubwira ngo ikintu cy'ambere cyo kurinda nibyo ufite ibyo ufite niki match igiye gutangira ari 0-0 nta muntu ufite igitego sindinjizwa nange sindinjiza ariko ibyo mfite bishobora kumfasha mu mukino ndacyafite 0-0 nange mu mukino ufite 0-0 tubanze twirinde ku cyo bita kwinjizwa no kuvuga ngo uburyo akina n'ubuhe twabonye Ibenge uburyo akinamo butandukanye n'ubwe n'ubuhe ni nabwo buryo ngira ngo Klopp ajya akinamo muzabirebe aba bantu ba Maruf Beck ba APR niba mwarabibonye Kagege n'umuntu bita Claude itegeko rivuga gute mu mitorezo y'uyu mugabo ntabwo bagomba kuzamukira icyarimo 2023 niba baro tuvuga iri ku ruhande rw'umuso rwa Claude Claude nazamukanye baro na Gilbert ntibari kwataka umuntu bita Kagege ubundi buryo abantu tubyumva no buryo abantu tubibona Liverpool ikina uyu muntu bita Kagege Trent Alexander Arnold no rugero nawe aba yazamutse yagiye kwataka hagahita hasigara abaxiale babiri Crema n'umuntu bita Nusu no umuntu bita Ruwango kavuga ngo Ruwango araza guhengamira ruhande rumwe nundi mu recuperate nundi mu mediateur araza guhengamira rundi ruhande kuri uyu mutoza bita Darkonovic wa APR siko bimeze wakina gute niba Claude niyo mugaba azamutse Yunusu ntari gukina ibumoso Crema ari gukina ibumoso Yunusu agakina iburyo Morax baba baringaniye gutya umuntu Claude akizamuka na barakigenda umuntu bita Crema arahita azamuka mu mwanya wande wa Claude niyo mugabo umuntu bita Yunusu ahita aza mu mwanya wa Crema y'icumi ruguru Kagege ubwo urahita uzamuka na uze hano hafi ya axe kugira ngo mu gihe baro twayitakaza bakadutera counter attack APR ibifite abadefenseri n'ubundi bangahe ibifite abadefenseri batatu kongeraho umurekiperateri umwe mu yandi magambo n'umutoza kwinjizwa igitego bigoye kanyizo bigoye cyane niyo mpamvu ubona umuntu bita Kagege yamaze kumetriza mu mikinire ntago yavamo Claude ni mugabo ntabwo yavamo impamvu ubona Nusu na Crema atari abakuramo umwe ngo ashyiremo Aliswane Swane ni mwiza ariko Nusu na Crema duo yabo ni nziza kurushaho kubera ko barakangutse nibyo nababwiraga kubera ko APR bakoraga imyitozo rimwe wajya kubona ukabona mu gitondo Yunusu yagiye kwiruka nka wenyine Crema ukabona yagiye kwiruka wenyine ugahura nawe muri koridoro barimo birukanka ukibaza ngo byagenze gute nta kindi cyabaye barabizi neza ko uri buzubare kidogo Suwana arahita yinjiramo ariko umutoza akakubwira ngo ngende amaze gufata defense yanjye yamaze kuba sude bamaze kumenyerana imikinire yanjye bamaze kuyumva ntabwo ndibuze kubakuramo kandi buriya muri abatoza yego sinabatoza gusa ariko ni ibintu byumvikana muri defense mu bwugarize partnership kurusha ubuhanga bw'umuntu ku giti cye yego abantu bahuza abantu bakinana bagahuza bumvikana bashobora gukora nyine iyo duo igakora yego nibo abatoza baprefera kurusha umukinnyi w'umuhanga ku giti cye Swane ni umukinnyi mwiza cyane ariko abantu bakinanye sezo yose umwaka bari bamaze kumetri cya kabiri bagiye gukina demi-finale binjijwe igitego kimwe cyonyine cyavira ni igitego nabwo niba nibutse ari igitego cyavira cyagiyemo gutera ni ku makosa y'aba Fabric ni Kagege na Kagege arauskwasi yego bivuze ngo iyi axe nta kibazo na kimwe ifite icyaje kuba rero ni kiye umutoza match ya demi-finale ya Ibenge ntababwije ukuri abakinnyi ba APR aho bari kuri hoteli twarabanaga nabo
barakubwiraga bati mana nyagasani niba hari mace twese tugomba gutanga inyama n'amaraso byana bangombwa nakaguruka gacika ni mace ibenge one ni mace zagaragaza urwego rwa buri wese cyari igipimo twese twabonaga kuko mace ya Pele yakenye usibye mace ya Vira yonyine nka champion wa Uganda twabonaga isa nkikakaye izindi twabonaga ziri underdog ugeranyije na APR nubwo Singida ifite umazina ariko wabonaga kubijyanye n'amateka Paris n'ibindi wabonaga igipimo ariko abantu bavuga igipimo ni ibenge ibaze ko kugira ngo menye ko ikipe ya Al Hilal Omdurman iri mu makipe 12 akomeye muri Afrika muri uyu mwaka nabyeretswe n'abakenye ba APR singe wabisacinze muyane magambo bayikoze research ikomeye Claude yarakubwiraga ngo numero 3 wa ekipe ya Ibenge Al Hilal ni titre ya ekipe nationale ya Mauritanie Kadim Dewi ahubwo harimo n'undi mukinyi wa Madrid wabaye igihe kirekire mu ikipe ya Sudani ntabwo mwibuka uwo imisatsi yari tembye gutya uri uki umubenchiri umubenchiri ura n'umukinyi wa ekipe nationale yego urumva bari babize ya ekipe yindi ni Hayward Hayward umuzamu wayo yari umuzamu ikipe y'igihugu watubuje sakafa 2007 baba kamye baraseze bari bagiranye umuzamu wira ikipe Hayward naramurebye namwe yego ejo bone yaranacyo yari umuzamu yakuyemo na Red Arrows mu kigo cyakabiri yego umuzamu wayo niwe wabatiraga ikipe y'igihugu ya Sudani yadutsinze kuri finali 2007 n'umuzamu wabo wa Ibenge afite imyaka 35 ndatekereza ko umuzamu w'imyaka 35 naramubonye shoko yari mwibutse badukoramo kuri penalty kuri finali bakaje bibiri turabyishyura ngira ngo sinibuka cyangwa se haba byabaye bibiri tujya muri penalty umuzamu wabo ikipe y'igihugu wabanzaga mu cyo gihe ufatirira kiti cyane hanyuma icyaje kuba APR reka mbivuge muri aya magambo nemenye uko niko kuri nk'umuntu wari uri kuri tele ikipe ya Ibenge rusha APR amafaranga Hilal Omdurman ikipe ya Ibenge rusha APR bakarite z'abakinnyi beza staff technique ya Ibenge iri strong kuri staff technique ya APR APR agiye muri ya mukino kanyizo nta kintu na kimwe irusha Ibenge nabigarutse ikintu bavuga yamurushaga nuko APR yo wenda yaherukaga muri competition vuba par rapport y'ikipe champion muri Sudan yaherukaga baje to competition mu kwa kabiri yego icyo kintu cyo bari baherutse gukina ikipe rero kugira ngo mubyumve cyane ni ikipe nyuma y'uko bamaze imyaka 2 badakina champion kubera ikibazo cy'intambara ni ikipe ba Tanzania ni hiba eh burya Hilal burya ibira Tanzania iba Tanzania ikaba no muri Maroc. Ubabahaye ikiruhuko cy'abakinnyi babo bahaye ikiruhuko cy'ibyumweru bibiri. Nyuma y'ibyumweru bibiri barahurira Maroc. Maroc niho bagiye gukambika. Bitegura umukino wa Champions League. Match yabo ya mbere bazayikina mu Misiri. Match retour yabo bazayikinira uwanja wa Mukapa. Bafite amafaranga akiye. Urumva nk'iki? Kugira ngo ubyumve cyane. Ikipe Ibenge n'abari abantu twibeshye ba mode y'ugungu n'abakire baratubeshye. Ntabwo bihuye. Itima, ira kipe ntabwo bihuye. Ni gute umbwira ngo Ibenge ahembwe 60 by'amadolari? Byuzuye itima. Nta mukinyi wishyuza ikirarane. Burya intambara ikiba. Kandi badakina. Intambara ikiba bashatse gusasa amasezerano abakinnyi benshi. Urasaza amasezerano se hari umushahara wishyuza? Abakire bo baravuga ati nimutuze. El Hilal na El Merreikh. Urumva nebyiri. Niba ikipe idakina shampiyona igahembera igihe uhembwa 8,000 by'amadolari yego aba bakire bandi bavuga ngo bafite amafaranga oya bare nibo bakire itime ikintu gikomeye kuri ikipe nakize bakanagura sezo yarangira bakanagura iyi kipe yagiye muri ekipe bita Saint George ndanda niwe wabimbwiye se nari nanabize bafite umuntu ushinzwe gusoma video wanariza video bamuvanye muri Saint George Saint George buriya ni ikipe nayo ikize cyane buriya irakize cyane yahembagaga 35,000 muri Saint George bura ni nawe ni wa ekipe nationale Ethiopie Ibenge bahuriye bagiye gukambika gukora pre-season Ibenge ahita mukurayo yaganiye na ndanda ahembwa 40,000 video analyst urabona abandi bamo mu byo bakora byose batagetinga kugurisha jazz yego target yabo abafana bazinjira kuri stade ariko moya kwishyura Simba gakora ibintu byose sezo yose nta champion yari nizo no kujyana ikintu mu bindi bihugu itima GSM noneho sanguje ujya kuri Wikipedia kugira ngo umve uburyo ino kipe irenze ujya kuri transfer market yayo sanwe wandikamo Adama Coulibaly uriya muhungu munyamari baguze ejo bundi Adama Coulibaly niyo kipe ikora nk'amakipe y'abarabu cyangwa nk'amakipe y'abanyaburayi gute
Adama Kulibali yetima. Reba Adama Kulibali wandikemo ari hirarumudu. Ari hirarumudurumani. Shangwele kakano gato ya chani. Nagubibaho mu Rwanda. Na Tanzania nagubibaho. Niyo kipe yo njini bugiri mchini kambuga ngura sinye mnya kitano. Kanda toru mwana. Aru mchini nukuze uweza. Mnya kitano. Reba Adama Kulibali right one. Adama sinye kontra kujira virima kumyabiri ni cheni. Buri ya tukwaje guche, apele ya guche na sekafa, amazi ukweza mara nye na ekipe. Ni wa mchinyuwe mga mafaranga machi ya tukwari gani yenye na mwabu nye, ndi kumwe kuri na uku kifoto na mposti. Kulibari ya mge buse sinza atrike, kulima ase. Kulibari ya tina, ya redi. Kulibari ya mge ngonje mge mbe bitano. Ni mchinyuwe mga mafaranga machi ya. Wa mungu mwabu nye wa ekipe ya seki mimoza serji. Wesa poku. Yanga ya kubisona simba zilataruka. Vamu hagiri jibiri ya zama ya mungu kwa kipasi zirashia alirari ya muha yubi maganabiri yeye kujitichi maganabiri ya rashore kontra vamu hagiri kujitichi maganabiri uzama karanga ya mga ayemgi umbi chumina bitanda tujidora ni kipe muyani magambo ya jie gura na apere tukwese tubibona na anjubu ganje naravuga gani nibiribuze gushoboka Achipi mwahula kumuchinji koko aba chinji wa kukula bati nibiribu shoboka ni mwavu wabonye muminotanga chuminitano machiji tanjira itima EPR bara yata tsumukura hile ndavuga ni wafaga. Hago wafaga mngizamu harano paveri nzira yiru kanga nye kajeje harafuga ati wowe umuchinyara mchenza na mnginjira na au kubitira murange referi mepaveri nzira aukura murarenga nicha ya Adama Kulibali ibaza koko rode ya mge nyuma ya macha ya mge tuzikuri ya munu na kubiseho numva nkubiseho kugikuta cy'inzu yaragonze murabivuga ko muri kona hari hantu yamugonze Claude Adamasiga Claude aryamye hasi amusiga se tima Claude yarambwiye ati buryo bwa kabiri nize bwo kumukina naravuze ngo sinongera kwiyangasha ngo ndajya muri duel ndajya ncunga nirinde kumuhinzira kako ni Claude ariko zinje muri duel muri duel nago byari gushoboka tima uragwa urabana mwizamo bafite umuzamo bakoresha umuzamo umunya Senegal afite kontri zagera 2029 umuzamo numwana mutoya afite imyaka 20 kabiri bafite Steven Ebuela muri umuntu wabigira imana bedi numukinyo ekipe nationale ya Burundi numukongomane bagus gatatu numukinyo ekipe nationale ya Mortani Kadim axe na basenegali yaba Osman Diufu ndetse nuwo bita Marke Junior median nirima bene igihugu nibo bakenye batatu ni Muhamedi Abdalla umuhanga cyane yarambaye numero 14 Suri kabiri, nimero gatatu, Abdelazigu yoboru mchino wabo, nuobita Abeja na wabo nyikarita waruhari. Imbere, niko tedivuari burujo seke, numunya amari, ibundi burujo, kuri pointi ni utaizamu Abdelahamani. EPR aliru, hitimana. Umutoza haje kujira konfiansu umunu bita, uyu muhungu bita Seiduki, Seidu, Mamadu. Dawuda. Dawuda, urakoze cyane. Mumuchino hitimana, umunu oje zagamachi. Apele ya kusiki cho vita pasa itima nishi abana tukwari kurite nizena tukwari hivu unye chikuwa kundu ya kureba njirango iburaini wa majaba ya kubijere kama kabaka kama timani siti fite pasa magana abandi bafite pasa ni baba nubaji zengo kuriza magana nana abandi bafite pasa ngu nga magana vili kama magana tatu apele ya kusiki pasa itimana ndavuga ni dorikipe mwuri stada abanubose abanubose baratuza kwese tulatuza itima usibye nje wogezaga abandi bose bageze bagira gutya baratuse ariko EPR hano nkubwira ngo ifite umutoza urenze barabibonaga ko ikipe bari guhura nayo iremereye barenze icyo yafukoze ni itikima usibyire ukazi uri umupira bakinye mu mugongo iriya baro nyine yakageke nta yindi baro nimwe bigeze batera mu izamu umutoza yagiye gukora icyo bita block noneho iriya ikipe kubera ko yakinaga ifite confidence isa nk'iyasuzuguye igatanga ama espace mitambere ya pere yahushije uburyo nka butatu bwabazwe itima niba atari bune muri mitambere niba abantu babyibuka kanyizo imba mu hari igitego yahushije bitego Jiribere yageze marahusha nabandi batandukanye abantu bakavuga bati nyamara ikipe ni ititonda ibenga ishobora kuzagura nibazo bikomeye minota 90 apere yabonye uburyo 8 twarabubaza gice cy'akabiri barakinye rwose apere iranakina mita kabiri irazirakina ibona uburyo 8 ntiyabubyaza umusaruro ibenge yabonye ukazi imwe ngiyo twavuze mu minota 90 bajya muri prolongation bageze muri prolongation nabwo APR de same ibona uburyo bwinshi ngirango mbona nabyibuka ni nabwo yazanye umuhungu bita Rasta Lampt nibwo yaje acimpaka abantu baravuga bati tubonye umukino
Lampte ni esui grasa etima. Uyu muntu bita sinamugiranya nande hano mu Rwanda. Mu Rwanda nta muntu bari ku rwego rw'uwe na Lampte kubijyanye no kwihuta mu bitekerezo. Naganiye na coach Tsine ndayiragije toze ikipe y'igihugu y'Burundi match yarazirebaga. Ibaze ko yambwiye ngo uyu muntu akine ngo arihuse mu maguru kurusha bacama. Ndayiragije Tsine ubwiwe. Lampte no mukinyo kina gute. Ntabwo azajya muri duel. Ntana barazambura. Ariko barafite nawe. Naba fite abawinga ba makini babanyabwenge. Akaba fite abataka ba APR bari ba makini. Lampte zatanga assist umuba assist umuba rutabara. Kubera iki? Ikina fite abakinyi hano mu Rwanda badafite niki. Baroye nishwa kumara amasegonda abiri ku kirenge kiwe. Kandi numukinyo kina tushe imwe tushe ebyiri. Ntabwo akina tushe nyinshi. Iyo match ayibengeraje asanguza baro. Uwitwa nzotanga. Ejo bundi kugitego bishyuye. Yego. Mama Dusi agitsinda. Baro Kerema urabizi ko Kerema ari azamutse nyine ngiye gushaka igitego. Yego yego. Yarayigaruye. Ayigarura nzotanga. Oya nzotanga aragiye kwikina. Ndambuti avuze induru avuga ati udakora ikose. Kumba hayishyira ari yahabonye. Yatanze passe ica mu bantu babiri isanga umwataka. I take a mirror. Kuko abantu benshi bazamukurura arihuta mu maguru afite ubwenge bwinshi bwihuse cyane so match irangira gutyo bajya muri penalty APR banziza cyokora kimwe mu bintu abantu batamenye sinzi niba narabiripotinze mu myitozo ya nyuma ya Ibenge mbere yuko akina na APR kuko Ibenge yakoze imyitozo APR yakoze imyitozo mbere ya Ibenge nyuma yuko APR ivuyemo hajyamo Aliwad nyuma ya Aliwad hajyamo ikipe ya Ibenge agiyemo team manager wa APR ntazinda ntiyigeze ajyana na ikipe yasigaye ku myitozo twari turi kumwe ku myitozo uzi ikintu cyari kimusigaje yagiraga ngo anota kantu kose ka ikipe ya Ibenge ubwo gikina anarebe buri kamwe kubwa amahirwe myitozo irangiye banatera penalty buriya Paveri kuri match ya Ibenge akuramo iriya penalty yuriya muhungu bita Steven Boela bari bamubwiye bati ikipe ku kigero bari bamweretse buri kintu cyose buri mukinya hatera baranamubwira iyi ikipe y'Ibenge ku kigero cya 90% penalty za izitera mu kuboko kw'imoso iriya baro ni mpamvu abonye Pavel yivanye ku ipoto hasi mpamya ko na finali mpamvu bitakunze ngo babibone nuko imyitozo ya nyuma ya Red banze ko hari umuntu winjira mu APR ariko APR yamaze kudirega abantu bagomba kujya kureba buri kintu cyose bakurikirana ka detail ku kandi mu yandi magambo APR ifite staff ikurikirana kantu ku kandi ka detail ku kandi APR yikarifiye gutyo bibigitangaza bibi bintu bidasanzwe ariko nanye ndunga muri iri jambo rivuga ngo gukuramo eri ari kwa APR yari achievement itabaho irenze n'ikimenyimenyi ubuyobozi bwa APR nibo bubuze Ibenge yahaye APR amafaranga 180,000 by'amadolari ku muntu bita Dauda Seydou arihirari yahaye APR amadolari 180,000 by'amadolari kugura umuntu bita Dauda ndaje mbigarukeho byabaye intambara ikomeye cyane kanyize jo mwene nababwiye ngo iki nanditse ngo iki mbabwiye Ibenge yababwiye ngo turi ku kibuga cy'indege yarababwiye ngo 200 birashoboka iryo ni ryo hurizo riri muri APR kibona umwanya wo gukina yacimaka ndakubwiye ngo Bibenge afite Mohamed uriya mutipe bita Mohamed Abdara afite imyaka 32 uriya kapiteni yambara nimero kabiri oya umuntu wambara kabiri umeze nk'umusaza Ibenge ari irari yabwiye APR ngo 200 by'amadolari birashoboka APR iri muri mu kibazo kivuga ngo ese turamutanga ntitumutanga turamutanga abafana bataramutanga wamutanga ute kandi nawe umukeneye ko agushyira ku rundi rwego ngira igihurizo kugira ngo wumve ndaje tugere kuri za Simba kuri Bakirema wiyumvire turaje baje kumushaka kuri hoteli turaje mu kanya gato twamamaze tugaruke none tujye muri yo